Umva, ngaho nkubita akapera kamwe mu buhanzi bwawe, kamwe gusa. Kamwe gusa. Ndabyibuka neza, bwa mbere njya mu rusengero, icyatumye mpava ni uburyo batuzamurishagamo icyubahiro cy'Imana buri kanya. Pasiteri yarazaga: "Mumfashe tuzamure icyubahiro cy'Imana," tukazamura. Umudiyakoni nawe akaza: "Munyamuneka mumfashe tukizamure," tukazamura. Ariko njye nkibaza ninde uba wakimanuye twakizamura? Noneho ngaho twibwirire gusa bimwe mu byo udakunda mu rusengero. Mu byo nakunda mu rusengero, nabishyira mu rwego rwa blague, ariko ntabwo. Nta kibazo, turazumva. Ya, ikintu nangaga mu rusengero, ariko mu buryo bwa blague, hari uburyo hari igihe usanga umuntu yaje gusenga na V8 na Range Rover, ugasanga arimo araririmba indirimbo imwe n'umuntu waje n'amaguru, akaza agatangira: "Mana yanjye, sinifuza gutaha uko naje," yaje na V8.